Kuri ubu ngubu leta y'u Rwanda ibicishije muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga irakomeza gukangurira buri munyarwanda wese ava akagera kuba yaba ahagaritse ingendo zose zerekeza mu gihugu cy'Ubushinwa, by'umwihariko mu gace ka Wuhan ndetse n'ahandi hantu hose hagaragaye iki cyorezo. Ahangaha ni muri bwo kwirinda ko wakanduza abandi cyangwa se nawe wayirwara. None kandi Minisiteri y'Ubuzima ndetse n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC barashikariza buri munyarwanda wese ndetse buri muturarwanda wese ko kwirinda iyi ndwara ya virus yiswe na 19 NCOV cyangwa se 2019 NCOV byoroshye kandi byakozwe neza byashoboka. Nkuko byavuzwe haruguru n'ubundi harimo kwirinda kuba wakorakora cyangwa se wakigera umuntu wese wayirwaye cyangwa se wamaze gufatwa nayo, kugira isuku ku mubiri ndetse n'ibikoresho byawe ukoresha mu rugo, ndetse yewe no kuba wakora isuku ikomeye cyane mu gihe cyose waba ugiye hari ibyitabire bivuye mu mazi waba ugiye kurya, ni imwe mu byo wakirinda. Kwirinda kurya inyamaswa izo zose zifishije zivuye mu mazi by'umwihariko ni kimwe mu bintu byiza wakora kuri ubu ngubu. Mu gihe cyose kandi bivuga ko wagaragaye ikimenyetso cyangwa se ikimenyetso cyakugaragayeho ukihutira by'umwihariko kujya kwa muganga mu gihe cyose utarahura n'abandi bantu kugira ngo utaza kubona babanduza. Ndetse kandi ibi ngibi bizanarinda kuba wanaterana cyangwa se wajya mu ruhame rw'abantu benshi kugira ngo nanone abo bantu benshi ubundi bataza kwandura, kubera ko biroroshye cyane no guhumeka umwuka gusa. Nanone kandi muri rusange O.M.S cyangwa se ishami rishinzwe ubuzima mu isi nabo barakomeza bavuga ko nibura buri muntu wese yakabigize inshingano zo kuba yakirinda kugira ngo iyi ndwara idakomeza kuba yafata izindi ntera. Barahamya benshi ko bavuga ko mu gihe cy'Ubushinwa kuri ubu ngubu buri muntu wese yikingiranye, batanga amasaha make gusa yo guhaha ibintu byo gukoresha mu rugo kugira ngo wongere usubire mu rugo uryame, usinzire, utuze, ukore imirimo yawe. Ibyo ntabwo bibira gusa, wirinde ko wajya hanze kubera ko aricyo kibazo cyaherereye cyane. Ndetse nano abaturage benshi mu gihe cy'Ubushinwa kuri ubu ngubu twagiye tunaganira cyane batubwira ko n'ubundi buri muntu wese ahangaha bafite impungenge z'uburyo bwose yabajya hanze mu supermarket ndetse n'ahandi hantu hose ashobora kuba yahahurirwa n'abantu benshi kubera ko biba byoroshye cyane. Yewe n'abakora ubukwe, ibirori bitandukanye, abenshi barimo kwambara twa mask. Ntabwo wabiseka nubwo avuga ngo akabi gasekwa n'akeza. Nge ndi Ismail papi Muhinda, wakomeza kudukurikirana ku mbuga zacu nkoranyambaga nka MTV ndetse na The Fashion Show. Iki yari igice cya mbere cyacu cy'ikiganiro n'ubundi twagana kuri coronavirus. Ubutaha tuzatuganira by'umwihariko se iyi coronavirus ishobora kuba yaraboneye umuti. Ibi byose tuzabiganiraho ubutaha. Ese ni bande bakeka ko barazanye no coronavirus? Ese ni bikimo kuba byavugwa mu isi muri rusange kugira ngo coronavirus be yakira? Ibi byose tuzabiganira mu kiganiro cyacu cy'ubutaha. Wankurikira ku Instagram yanjye ya Ismail papi Muhinda. Nakagaruka.